naza hano kuri Bona TV ndizera mumeze neza nanjye meze neza ndashima Imana duhaye izuba ikaduha ibiti ikaduha umwuka duhumeka tukaba tumeze neza n'ukuri Imana yacu ihabwa icyubahiro kandi ishimwe uyu munsi rero Bona TV yifuje kugira ngo tuganire n'abakunzi bacu uyu munsi rero nk'uko musanzwe mubizi hari ibiganiro byinshi bitandukanye tugenda tuganira hari ibyerekeranye n'ijambo ry'Imana hari byo guteka hari byo mu buzima busanzwe tuganire uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ikintu cy'ingenzi umuntu atakwiye kwirengagiza kuko mubizi rero COVID yaduhaye isomo murabizi ko COVID yaraje abantu baguma mu nzu ndetse no kujya guhaha hari abantu benshi byagoraga byasabaga ibintu bigoye ndetse n'ingamba zitandukanye nimwumva uburyo rero Bona TV yatekeje avuga ati kubera iki uyu munsi tutagira umuntu wese atagira akarima k'igikoni akagira utuboga imboga yihingira ubwe uwe kandi ko ari ibintu byoroshye kandi bishoboka hari abantu benshi bavuga ati ntabwo twabishobora njye simgeze mpinga navukiye mu mujyi ariko Bona TV igiye kuzaza ibagezaho ibiganiro bitandukanye byerekeranye n'ukuntu ushobora kugira gute kwishingira akarima k'igikoni murabibona hano rero haracyakonje ni muri neje hari ubukonje hakuyaga ariko none se neje nimara kuhava hamaze kumuka mbese iki gisambu tuzakireka gute mbese ntabwo ushobora gufata akantu gatoya nkaba nashingamo imboga ni ngombwa ngo buri munsi akantu kose kabaye isoko njya gutanga amafaranga yanjye kandi nanjye ishobora kubyikorera mu rugo abana banjye bakarya ibiryo byiza bitarimo na production iki bagiye bashyira hirya aho kujya ntihangiye ubwanjye nimwumva uburyo rero hano Bona TV tugiye kureba uburyo ubu ngubu hagikonje hari umwuka ugikonje ndetse na neje itarabasha gushonga yose gushire ukuntu ushobora gutangira gutegura ibyo uzatera amaze gushira hamaze gukonjoroka ukaba wabasha kujya kuzigemura ukarima kawe ntube kurinda kwinginze ahubwo ngwino tujyane urebe uko ushobora guhumbika mu buryo bworoshye cyane kandi nawe ukaba wabyikora ukuvunejejwe n'igikorwa wakoze Imana ibahe umugisha rero naho mu kanya Bona arabakunda ngwino tujyane karibu rero kuri Bona TV uyu munsi rero tugiye guhombeka inyanya tugiye kureba uburyo ushobora guhumbika inyanya kugira ngo ubukonje nibumara gushiramo uzabashe kugira gute uzabashe kuzitera uyu munsi rero dufite ubwoko bw'inyanya butandukanye nakoresheje ubwoko butandukanye kugira ngo tuzabashe kugirwa amahirwe yo kurya inyanya mu bwoko butandukanye nakoresheje ubu bwoko muri kububona bakaba bakabwita ngo ni tomate cocktail ni tomate za cocktail murazibona ahari wenda reka nzivanemo ni tomate dutoya ariko ni muri moyenne nakoresheje n'izi ngizi bazita ngo ni nyirakanyanya mu Rwanda murazizi ni udutomato dutoya noneho ndi bukoreshe n'izi nazo ni ntoya ariko nabo n'ubundi bwoko bw'inyanya ariko zo zikaba ngo ziri sikre zikaba ziryohera zirimo agasukari nakoresheje n'izi nyanya izi zo zikunda no kugaragara cyane ahantu henshi barazihinga nazo ni mu bwoko bwa cocktail ariko nabwo rwose nazo ni inyanya nziza nazo nizo nakoresheje ndakoresha n'izi ngizi murazibona ni urunyanya runini rumwe rubyibushye impamvu rero ndi bukoreshe ubwoko butandukanye ni ukugira ngo umusaruro wanjye nzagerageze kugira ngo ndye inyanya z'ubwoko butandukanye nk'uko nababwiye rero hari ziba zirimo agasukari hari izo bakoresha isosi hari n'izo warya ko musarade ni ukuvuga ngo nagerageje gufata ubwoko bw'inyanya butandukanye nimwumva uburyo rero ngiye kukwereka uburyo ushobora guhomeka inyanya zawe noneho ubukonje bwatangira gushira ukabagira gute ukaba wazigemura ukazigemura mu karima kawe k'igikoni ubwo rero dukeneye n'ikindi kihe dukeneye n'ubutaka hari ubutaka bwagenewe guhinga
imboga zitandukanye ubutaka rero hari n'ubu ngubu bwagenewe nanone ukaba buri biologique nago naguze ubutaka buvanze n'intuza na za produits chimiques nagerageje kushaka ubutaka butagize butari mu ifumbire mvaruganda murabibona rero ko ubutaka bwanjye nta fumbire mvaruganda irimbo ndakoresha ubu ngubu ndakoresha n'ubu ngubu ubu ngubu hamwe n'ubu ndabuvanga ubundi nagerageje gushaka utuntu nshobora gukoreramo nagerageje none ko ni ibintu byoroshye cyane nagerageje kuzana tuno tuntu utu tuntu ushora ku abenshi baradufite tuva mu bihumyo n'iki nitwe tuntu tugiye gukoresha kugira ngo tubashe gukumbeka inyanya zacu efite n'ikindi kintu kinini hano ushobora gukoresha ikindi cyo gifite ni kivaze kinini bakunda guhombekeshamo inyanya ariko utagifite nta kibazo wakoresha n'utundi tundi waba ufite utwari totose ubu rero tugiye gushyiramo ubutaka naho mukanya urabona rero ngiye kubanza uno butaka nkuko nabibabwiye ni ubutaka butarimo imvaruganda ubwo ngiye kubanza ndangiza mbufite mo hano nuko nababwiye rero ndagerageza kuvanga n'ubu bundi kuko nabwo murabibona ko nayo ni biologique nta mvaruganda nabwo murabubona ni biologique nta mvaruganda irimo ndabuvanga usabwo buri trosec geza kubuvanga ikintu ngiye gukora rero ubu ngubu ngiye kwandika inyanya ndatera kugira ngo nzabashe kuzimenya ndandika inyanya ndatera ngiye kwandika tomate tomate ngo ningira nzagire nzabashe kumenya ibyo nashyizemo mbere yuko rero shyiramo ubutaka ndagerageza gusa nk'upfumura maramaze kwandika ngiye gusa nk'upfumura kugira ngo amazi azaboneho aho aca ndapfumura nk'ahantu hane nanako ni ibintu byoroshye nanako nase nk'upfumura kugira ngo amazi abone ahantu aca ndangije ikintu ngiye gukora ngiye gushyiramo ubutaka bwanjye bwa bundi navanze nababwiye ko navanze ubu ngubu hamwe n'ubu ariko ushobora kuba ufite bumwe nabwo wabukoresha nta kibazo nuko njye nashatse kubuvanga noneho nashyizemo ifumbire nshyizemo ubutaka bukeya nongere mfate n'akandi nako nkandikeho kugira ngo nzabashe kumenya inyanya zanjye nahinze ngiye gushyiraho turiya dutoya nyirakanyanya uko nababwiye ni ukugira ngo nzabashe kumenya inyanya zanjye izo ari zo
kugira ngo ninjya gutera nzamenye aho nshyira ubwoko bw'inyanya ndapfumura ahangaha nuko nabwiye ugomba gupfumura kugira ngo amazi atarekeramo akazabuza imizi ubwo rero kubera ko ninakitugufiya ubwo rero niyo mpamvu usa nk'utubura naho ndashyiramo ubutaka bona rero ubu noneho ngiye gutangira hano ntangiye kuri zazindi ziri secret zazindi ziri secret ubwo ndafatamo nka dutatu nindangiza ndukate mu buryo bw'ikiziga murabibona imbuto zanjye ngire ngo murazibona imbuto ngize imbuto dakata tubiri turaba duhagije muratubona imbuto izi rero ikintu ngiye kwita nkora ndahita mfata dushyire ku murongo gutya ndagira gutya nongere gutya ongere gutya na hano gutya nongere gutya ongere gutya nindangiza ngiye gushyiraho ubutaka urabona ndangije shyiraho ubutaka kaba zirarangiye murabibona rero ndarangije nshyizemo amazi murabibona ndashyiramo amazi ubundi nzishyire mu nzu kuko haracyakonje ntabwo hakonje cyane ariko kubera ko temperature igenda ihindagurika ubu ntabwo hakonje cyane mu kanya ndaraba hakonje niyo mpamvu ngiye kugenda nzishyire mu nzu nimara kuzishyira mu nzu zishyira ahantu hari izuba ubundi nzaza ngerageza kureba nindangiza ngerageze kuvomera kugira ngo zizabashe kumera kandi tuzagenda tubiganiraho uko bukeye n'uko bwije nzagenda mbabwira n'ibindi tuzagenda duhombeka nka za poivro n'ibihaza tuzagenda tubivuganaho uko bukeye n'uko bwije murakoze rero mwadukurikira hano kuri Ivona TV naho ubutaha gusa ufite igitekerezo ufite n'icyo watubwira ntibyakubuza kugisiga hasi kuko bizatunezeza.
kwamamaza bizanadushimisha cyane bakunzi banjye ntimwifate rwose ibitekerezo byanyu birakenewe kandi biradufasha bigatuma tugerageza kubaha ibintu byiza kandi bibanejeje naho ubutaha rero Imana ikomeze kubarinda kandi muhahe muronke bye.